n'amavuta. Ayo mavuta tubabwira ntabwo ari ayo mwisiga, nta nubwo ari namwe bateka cyangwa yo mu binyabiziga, ahubwo amavuta tuvuga ni ay'Umwuka Wera. Ayo ngayo niyo yobora intwaro zo mu mutima, umuntu akabohoka imfubyi zikayirima, umutima ukuzura imbabazi ugatangira kubabarira. Bene Data reka mbabwire agaciro ni amavuta. Bene Data reka mbabwire agaciro ni amavuta. Imana ishimwe ukomeze usenge nturambirwe, amavuta ibyanze kwemera bisembera, yakishe imbaraga z'umugabo ibyanze guhinduka bizahinduka, kuko ubwo butunzi buri ibyananiranye birikora, kandi kigeretse kuri icyo uwo Mwuka azaye ku mugeni wa Kristo. Yakishe imbaraga z'amavuta, yakishe imbaraga z'amavuta ibyanze kwemera bisembera, yakishe imbaraga z'Umwuka Wera ibyanze guhinduka bizahinduka, kuko ubwo butunzi buri ibyananiranye birikora, kandi ibyanze kuri icyo uwo Mwuka azaye ku mugeni wa Kristo. ayo mashimwe yambera Uwiteka. Dawidi yari umuherezi mu bahungu bo kwa Esayi, nta jambo yagiraga nta n'uruvugiro yari afite, ahubwo yabaga mu ishyamba aragiye intama za se. Ariko ngo asukeho amavuta agira agaciro imbere y'abakuru be, kandi guhera uwo munsi Umwuka w'Imana akajya amuzaho. Bene Data reka mbabwire agaciro ni amavuta. Bene Data reka mbabwire agaciro ni amavuta. Yesu we, haleluya. Dawidi yari umuherezi mu bahungu bo kwa Esayi, nta jambo yagiraga nta n'uruvugiro yari afite, ahubwo yabaga mu ishyamba aragiye intama za se. Ariko ngo asukeho amavuta agira agaciro imbere y'abakuru be, kandi guhera uwo munsi Umwuka w'Imana akajya amuzaho. Bene Data reka mbabwire agaciro ni amavuta. Bene Data reka mbabwire agaciro ni amavuta. Bifurije gutunga imbaraga n'amavuta by'Umwuka Wera. Umupfakazi wari ufite umwenda awumaranye igihe, yabitekereje Elisa n'amagambo meza afite, ati mfite agaherezo kutuvuta gusa niko mfite, ati yababwiye ibirukane yihutire kera, arabizana barasuka amashe araza barajana, ibintu byose biruzura. Elisa aramubwira ati enda wishyura umwenda, asigaye agutunganye n'abana bawe. Amavuta Wera, amavuta ashobora kukwishyurira umwenda wamaranye iminsi. Amavuta yakugira umuntu ukomeye, Amavuta yakugira umunyacyubahiro mu muryango we wavutsemo. bivuze ngo amavuta yakugira umuntu ukomeye mu gihugu. Amavuta yakugeza ahantu utari kuzigeza. Bifurije gutunga imbaraga n'amavuta by'Umwuka Wera. Amavuta y'Umwuka Wera. agaciro ni amavuta. Ayo mashyi murayakomera Imana cyangwa? Ibintu byose biruzura, asigaye amutungana n'abana be bose. Abana dukomere Imana amashyi ahangaha, mukomere Imana amashyi. Asigaye abatungane n'imiryango yanyu mu izina rya Nderata. Umudiyakoni ahita ajyana yazenema. Imana ibampera amavuta batungana n'imiryango yanyu yose mu izina rya Yesu. Iyo ufite amavuta n'uwakwanza arakugarukira. Iyo ufite amavuta uba umukuru w'umuryango. Amavuta yakugeza ahantu utari kuzigeza. Amavuta yagukura muri karande z'iwanyu bagasigara ari we bagisha inama. Komera Imana amashyi rata. Amavuta, gaciro k'amavuta. Mana naringize ngo muri uyu mwaka Imana ibampera amavuta. Murayakira kabisa ku mugaragaro kandi izuba riva.
kumugaragara izuba rigize rite muracyahari buriya ekiyo utaratwikururwa mu maso ya rubanda usanga bagufata ukundi cyangwa bakakwiteranya niko Imana igutetuye ngukuye mu kagarate uwo munsi wari igicibwa ugahinduka uwo kwizerwa ugahabwa ijambo mu ruhame rw'abagabo ugasuhuza iteraniro paruwase yawe yego rata we itakiye utaratwikururwa mu maso ya rubanda usanga bagufata ukundi cyangwa bakakwegeranya niko Imana igutetuye ngukuye mu kagarate uwo munsi wari igicibwa ugahinduka uwo kwizerwa ugahabwa ijambo mu ruhame rw'abagabo ugasuhuza iteraniro paruwase yawe umunsi Imana yakwibutsa aho utuye bazabimenya umunsi Imana yakwibutsa abakwanga bazagukunda abakunyanyagije bahindukire basubiranemo umwatisiye wabivuze unatisiye wabikoze maze bagusaba imbabazi kuko Imana izaba yakwibutse umunsi Imana yakwibutsa aho utuye bazabimenya umunsi Imana yakwibutsa abakwanga bazagukunda abakunyanyagije bahindukire basubiranemo unatisiye wabivuze unatisiye wabikoze maze bagusaba imbabazi kuko Imana izaba yakwibutse ayo mashyi ya mumpera data wa twese we reka gutega ubwoba n'abiyita abayuda ataribo bakurusha guseka nawe ntakagutera ubwoba ntabwo ariko bizahora kuko ntagahoraga hanze kandi no muri dahita niyo kubwanuba yarahise jya ubona bikwasabiye bigiye kubumba iminwa maze uhita ugira ijambo kumugaragara izuba reka gutega ubwoba n'abiyita abayuda ataribo bakurusha guseka nawe ntakagutera ubwoba ntabwo ariko bizahora kuko ntagahoraga hanze kandi no muri dahita niyo kubwanuba yarahise ibyo ubona bikwasamiye bigiye kubumba iminwa maze uhita ugira ijambo kumugaragara izuba umutima nayakwibutsa aho utuye bazabimenya umutima nayakwibutsa abakwanga bazagukura abakunyanyagije bahindukire basubiranemo unatisiye wabivuze unatisiye wabikoze maze bagusaba imbabazi kuko Imana izaba yakwibutse kumugaragara izuba data we kumugaragara izuba riva kumugaragara izuba abatabara kumugaragara izuba abagirira neza kumugaragara komera Imana amashyi data we umunsi Imana yakwibutsa aho utuye bazabimenya umunsi Imana yakwibutsa abakwanga bazagukunda abakunyanyagije bahindukire basubiranemo unatisiye wabivuze unatisiye wabikoze maze bagusaba imbabazi kuko Imana izaba yakwibutse kumugaragara izuba haleluya yewe we yewe data we ayiwe data we abantu bari hari inyuma tuvuga cyane ngo amina rata Imana izabikora kumugaragara izuba rigize rite iyo bivuga badahari ivuga ngo yego ikabivuga wibere muri gobyori ivuga ngo yego ikabivuga wimanukiye mu mazi hano hepfo ikabivuga wigendeye saa 9 z'ijoro wiryamiye izabikora kumugaragara izuba rigize rite haguruka dutere haleluya haguruka dutere haleluya haguruka dutere haleluya kumugaragara izuba rigize rite nababwiye ngo abadayimoni bajya biga yaba nisuzugure n'ikindi gihe
bajye bamenya ko hejuru imbaraga z'abakonikoni hari imbaraga z'Imana. Bajye bamenya yuko Uwiteka ari hejuru y'amajuru, yambaye icyubahiro gukomera. Iyo tumubwiye ngo uri hejuru y'amajuru ajya kuturindira abana. Mwavuze ngo yego nkumva we. Twamubwira ngo urakomeye witwa Imana akajya gukura imitego mu nzira. Niyo mpamvu usanga abakonikoni babi bahera nijoro aragapfara agatsindwa tubitongere mu muryango no mu marembo, nabyuka bimunanire nakandagira byange. Data wa twese akareba ukuntu twiriwe mu masengesho hano bamara kugenda agahera mu nzira bisiribanga. Turashimira Imana ihatubere. Komera Imana amashyi n'Imana isoma. Data we Uwiteka turagushimiye kwaye ushimwe kuko watubereye. Uwiteka turagushimiye kuko uburinzi bwawe bukomeye. Ibiteye ubwoba tubifurije ibihe byiza bizababere iby'ibyishimo, bizababere iby'amahoro. Muzahahe muronke ikiruta byose, muzakomeze kubaha Imana. Tubifurije ibihe byiza bizababere iby'ibyishimo, bizababere iby'amahoro. Muzahahe muronke ikiruta byose, muzakomeze kubaha Imana. Abazakomeza kubaha Imana Yaba Uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwacu twese, ubwo abanzi baduhagurukiraga baba baratumize bunguri, amazi aba yaraturengeye, isuri iba yaradutembanye, ariko Uwiteka araza aritambika, ashimwe kuko yatubereye. Yaba Uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwacu twese, ubwo abanzi baduhagurukiraga baba baratumize bunguri, amazi aba yaradutembanye, isuri iba yaraturengeye, ariko Uwiteka araza aritambika, ashimwe kuko yatubereye. Tubifurije ibihe byiza bizababere iby'ibyishimo, bizababere iby'amahoro. Muzahahe muronke ikiruta byose, muzakomeze kubaha Imana. Tubifurije ibihe byiza bizababere iby'ibyishimo, bizababere iby'amahoro. Muzahahe muronke ikiruta byose, muzakomeze kubaha Imana. Komera Imana amashyi data we. Dawidi nawe yibuka imitsi ya kera, yibuka intare zarayishwanyaguza, yibuka iduburi zararyica, yibuka akiri inkota ya Goliyati, yibuka akiri icumu rya Sawuli, abwira abari aho bose ati iyo aturinze ntitugire icyo tuba, naho yagiye n'ubu irakomeje. Dawidi yibuka imitsi ya kera, yibuka intare zarayishwanyaguza, yibuka iduburi zararyica, yibuka akiri inkota ya Goliyati, yibuka akiri icumu rya Sawuli, abwira abari aho bose ati iyo aturinze ntitugire icyo tuba, naho yagiye n'ubu irakomeje. Iyo aturinze mu bihe byashize, naho yagiye n'ubu irakomeje. Igihugu cyacu n'abayobozi bacyo
ushatse mwarika tukararamo. Haleluya. Hey! Tugiye gukomera Imana amashyi duhagurutse. Data arahari.